ndi kumusorangira marambwira ko haza ariko sora nahantu wazi mu muntu yakicara akabasha gupangira ibintu ifatika umura ntago nanjye najya kwiteza ingegera muri amucyaro wabanaroga ntago wajya ahantu hose ubonye bofre shyiramo imbaraga rero ubwo rero reka nzamuke gake gake ntabwo nazanye imodoka kubera za gahunda nyine uyu muntu ari muri za fera rebuze ngwino nge manzi n'amazini bakunda kujya guhigiramo za nkwi zabo mana nyagasani ariko reka sije ngewe ngwino gusa zamuka umuntu kwa epima kuhasanga ubununa avuga byarunda kwinginze murebe ko mukora ibishoboka byose Kanyana tuvugana Kanyana na sorry natagutwe no kwibwira byananiye umva ndaho ariko nanone sindaho umva mami bagize ararwaye ameze n'abararembye umva no guhumeka umve ko biragoranye ari kwirirwa atakavuza induru mama nijoro Emi ndakwinginze mukuru bishoboka byose please muri mukuranga Emi iribagiza namubwiye ndamubwira ko umusaza wari karangwa umusaza yo ngo sinzi byinshi kandi ikindi mama ko nameze we ntashaka kuva hano ntabwo ashaka kuva mu rutungo rero ikintu numva cyabaho nuko wowe na kamarade mwakwifata mukarekura umuze mukamutwara atabizi akagenda abishaka atabishaka kubera ko nimurebana baramfira mu biganza nanjye umva reka noneho mfite kamarade yarasohoka gatoya natwe ntabwo biba bitworoheye iyo bwije niko tujya kurara mu nzu murabona twahunze sinzi kese yacu ntabwo yize ndayizi yanjye nanjye uri wenyine DJ natwe nyine ni ku manywa tuba twagiye nijoro twajya tukarara mu nzu nyine kuko tuba tuzi ko bazigema badashobora kuza nijoro kamarade rero barigira rimwe na rimwe bari gucunga hanze niba yijyanye ubwo rero reka dusohoke mubwire ko hahabonetse ikibazo ndakwinze mumfashe murabizi ahangaha asa nkaho mari njyenyine namwibagiza twari turi kumurumva ararembye nimutinda aramfira mu biganza ndaje dushaka kuko tumukuraho ngo tujyane kwa muganga mukuri mumfashe none se urwanisha tuzi ko umuhaza imiti Emi ubundi kanya urimo urakeka ko yaba arwaye rero ngenda atekereza ko bashobora kuba baramuroze kubera ukuntu ameze ntabwo ari ubundi burwayi akantu kose umuhaye arakaruka aririrwa atakaravuze simbizi abanyantambara yaba murumuna yabo bose hari n'undi murumuna we ndakwinginze please mukore uko mushoboye kose ayo ni amakuru mabi kabisa reka mbwire kamarade reka dusohoke mbwire kamarade sawa me Mamiraki anayesini şunu ne suyu ijuru ni heza aho Yesu ari aho urukundo rudashira narimwe namarira namarushwa ndani miborogo ni amahoro gusa iteka ryose aho abera baririmba hamwe bavuga bati haleluya mwami urukundo rw'Imana ruba hagati yabo ubugingo bwabo buzuye ibyishimo aho
cyangwa agahinda. Imisozi yaho iserutse mu mucyo, imigezi yaho iraturika nk'indirimbo, abamarayika baririmba hamwe, ibishimo bikuzura mu ijuru ryose. Nanjye nzabiririmba nkabobera, nzavuga ishimwe riwangomoye. Aho Yesu ari, aho urukundo rudashira, nzahora nshima izina rye, kuko ariho azangwira. Mu isi twarababaye kandi twaranezwe, ariko ijuru rizadusendereza amahoro. Yesu yadusezeranyije kubana natwe, aho tuzabana nawe iteka. Ndakurira ndagutandukana, urukundo ruzahoraho iteka, aho tuzabona abatu twakundaga twese duhurira imbere y'Imana. Aho Yesu ari, aho urukundo rudashira, nzahora nshima izina rye, kuko ariho azangwira. Nzakomeza rugendo rubuzima, niringiye umunsi nzagerayo. Yesu azamfata ukuboko kwanje, anjane yaho iteguye kera, aho tuzajya twicara hamwe, tuganire ku byo yadukoreye. Nanjye nzamure indirimbo nshya, nshime Uwiteka iteka ryose. Aho Yesu ari, aho urukundo rudashira, nzahora nshima izina rye, kuko ariho azangwira. Nzabigeza aho Yesu ari, aho urukundo rudashira, nzahora nshima izina rye, kuko ariho azangwira. Ijuru ni heza, aho Yesu ari, aho urukundo rudashira na rimwe. Ntamarira, ntamarushwa, ntanimiborogo,
nyamahoro gusa iteka ryose. Aho abera baririmba hamwe bavuga bati haleluya mwami, urukundo rw'Imana ruba hagati yabo, ubugingo bwabo buzuye ibyishimo. Ijuru ni heza aho Yesu ari, aho urukundo rudashira. Nzahora nshima izina rye, kuko ariho hazankwira. Aho ntamwijima ntabubabare, ndanuburiwe cyangwa agahinda. Imisozi yawe iserutse mu mucyo, imigezi yaho iraturika nk'indirimbo. Abamarayika baririmba hamwe, ibyishimo bikuzura mu ijuru ryose. Nanjye nzabiririmba ngabobera, nzavugisha imwe tuwampoye. Ijuru ni heza aho Yesu ari, aho urukundo rudashira. Nzahora nshima izina rye, kuko ariho hazankwira. Mu isi twarababaye kandi twaranezwe, ariko ijuru rizadusendereza amahoro. Yesu yadusezeranyije kubana natwe, aho tuzabana nawe iteka. Ntakurira ndagutandukana, urukundo ruzahoraho iteka. Aho tuzabona abacu twakundaga, twese duhurire imbere y'Imana. Ijuru ni heza aho Yesu ari, aho urukundo rudashira. Nzahora nshima izina rye, kuko ariho hazankwira. Nzakomeza urugendo rw'ubuzima, niringiye umunsi nzagerayo. Yesu azamfata ukuboko kwanje, anjane aho iteguye kera, aho tuzajya twicara hamwe tuganire